ntabwo uzasanga ari bose, ariko uzasanga abahagarari abambasaderi b'ubuhenebere uzabasanga mu mpande zose. No muri za korari ahangaha abahenebere barimo, n'ababwiriza impenebere zirimo. Hari abo ntavuze ndabaretse. Ibintu biba birebire, isengesho rirashira. Hari igisengesho rishira, ya masengesho duteruraga interuro nziza, urazirambura urazirambika hari urazira, oya mu mutima hagasigara misengesho ngo mana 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 mana. Burya zirya nteruro ziterwa n'igihe murimo, ngo witeka uruhanga ruzira inkombe uri no. Ibigeragezo byaje uruhanga rw'Imana urarwibagirwa, ukibuka ubutabazi gusa. Ibyo kwihana ibyaha nta birimo, ibyo kuvuga ngo ibyaha byacu urabizi, oya mana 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 gusa, mana mana ni wowe nyiri, mana mana. Waje kuvuga indi ntero ukumva ugomba kugoka kuri mana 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 mana. Reka mbabwire, turazungabana, amazi arasimbuka hejuru. Twamugaye amagambo akomeye, twebwe turi muri Yesu, nitunyura no mu mazi ntaco tuzaba. Hari igihe nyine ugiraga ubukristo bwo kwidunda, ariko ibigeragezo bitari byaza. Buriya reka mbabwire, dukinisha ibigeragezo. Hari igihe ibigeragezo gushira mu rwego ugomba kwiringira Imana wanze ukunze. Reka mbabwire inshuti zanjye, turi mu bikino byoroheje, hazaza ibikomeye. Ubu turacari mu byoroshe, ibyana bya nyina biri inyuma. Nabwenda abantu birata ngo ibi ibintu bikomeye, muri byavuzwe mu mperuka, ntimwitonde. Tuzura, hari abantu batifuza kuzura n'abandi. Iteka yaba adafite uwo bangana akumva asa n'ufite igihombo. Hari abantu biyenza mu nzira zose. Bene aba muzasanga muturanye, mwebwe mwarabahunze hari mufite ibipangu, tugusanga mu gipangu byagora wenda. Uzasanga abantu bashaka kwangana bari kwiyenza ku kantu kose, batuzura. Umuntu udashaka kuzura n'abandi iteka ukumva ni umuntu wiyenza. Utundu twose yaduhinduye ibibazo. Batuzura, babesherana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, abagambanyi, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Muze kubarondora namwe, bafite ishusho yo kwera, bafite ishusho yo kwera, ariko bahakana imbaraga zo kwera. Ntibafite imbaraga zo kwera kuko bafite ishusho yo kwera, ariko ntibahakana imbaraga. Muri bo barahakana imbaraga zo kwera, z'uko kwera ntazirimo, ariko bafite imbaraga y'ubumana, y'ubutungane, bafite ishusho yo kuba abakristo, bafite ishusho yo kwera. Ariko Uwiteka guhire, Kristo Yesu akuzwe. Katika jina la Yesu, mu izina rya Yesu uzabumva hose, mu izina rya Yesu. Kristo Yesu akuzwe. Haleluya bantu b'Imana. Iyo ni ishusho yo kwera, ariko imibereho yabo ntiyerekana kwera Imana ikeneye muri bo. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14. Byabaye bityo mu kanya turaza gukora icyo Imana iratwigisha. Itorero ry'Imana ntirikennye, turaza kubona amafunguro yo gufasha abana b'Imana. Isomo tugiye kwiga ni umuti wabyo. Buriya umuti ukenerwa iyo hari impamvu, iyo hari ikibazo hakenerwa umuti wo kuvura. Mbese umuti ni uwuhe kandi ni uwo kuvura iyihe ndwara? Mbere ku mateka y'umuntu mwumvise navuze kera, ngiye gusubiramo. Uyu mugabo ngiye kongera kuvuga ibye muri uyu mwanya, ntegura icyo ngiye kuvuga. Ni uwa kera cyane.
ndabibwira abatarabyumvise, ababyumvise mu bisubiremo nanga mu byihorere. Uyu mugabo ntabwo ndavuga akarere ke kuko ntaho ndavuga n'izina rye kandi ndaryibuka, ariko icyo nzi ni kimwe, nuko aho namusanze yari mu isoko acuruza ikayi ntoya. Hari udukayi kera twitwaga twa kasuku, yari ari kwamamaza agakayi ke gato cyane. Igihe abantu binjiraga muri iryo soko bazanye ibicuruzwa ryabo, ihene, intama, ibijumba, ibirayi, ubwatsi, ibiki byose, yahamagaraga umuntu wese winjiye mu iryo soko abaza ikibazo kimwe: mbese ntabwo muragura ikayi yanjye kirimo ubwenge? Muragura ibijumba n'ibisheke bitagira ubwenge muretse ikayi yanjye? Kari agakayi kari mu rwego rw'aka ngaka ariko kari gatoya. Arasakuza cyane, arahamagara n'imbaraga. Twari tugiye kurarikamo abashyitsi, mbaza umukuru w'itoro twari kumwe, ndi uwo muntu iyo kayi ye ni kayi ki? Arambwira ati ni umusazi wasaze, yataye umutwe, ari muri iri soko, hari agakayi ahora acuruza kabuza abaguzi. Sawa. Nuko yitwaye nabonaga harimo ikibazo, ariko nshaka gukemura ikibazo ngo ndebe ko gishoboka. Ndamwegera, ubwo nanje yarambonye, arambaza ati nawe uragura ibisheke bitagira ubwenge, ibitoke, ihene, uragura ubwatsi butagira ubwenge? Ndoya. Ndamubwira nje kugura iyo kayi yawe. Ahubwo kayi yawe igura amafaranga ngahe? Turamba amafaranga 50. Yonyine ngwe amafaranga 50 n'igenda ati nayo ngayo yambi. Ndayamuha ikayera yimba. Nyitwara nsa nawe utaguze ikintu cy'igikoresho gifite agaciro nk'ushaka gukemura ikibazo cy'umurwayi. Nawe arambwira ati noneho rero ugomaze kumpa amafaranga ngiye kwigurira igisheke naje. Niho namenye ko afite ikibazo. Ndamubaza ntese kandi uragura igisheke kitagira ubwenge? Ati yego, nje ndagura igisheke kitagira ubwenge kuko namba nanje maze kuguha ubwenge. Ndavuga nira n'inkomereza hangaha ndahura n'ibibazo. Yamwihorera aragenda. Ikayi ndayibika, amateraniro ndayakoraza kuzaranya ndataha. Igihe nageraga impande kubika ibitabo, ikayi ndayibika nk'ibindi bitabo byose njugunya mu kabati. Umwaka urashira, undi mwaka urashira. Umunsi umwe haba ikibazo cy'umunyeshuri wabuze birote, bansaba gufungura akabati k'ibitabo byanjye ngo barebemo birote kari mwagiye. Ndafungura, ndashakisha, turashakisha, agatabo ku kandi, agapapuro ku kandi, agatabo ku kandi, agapapuro ku kandi. None mboneraho umwanya wo kuvanamo ibiraje kuri toilette turajugunya nanga baracanisha umuriro. Ibi byateye agaciro. Ngeze kuri ya kayi rero ya wa musazi, nzanga nayo iracyarimo, nyijugunya mu bipapuro biri bugendane n'ibindi byose. Ndigeze ndeba mu nagato. Ndangije birotiza kuzaboneka, ikibazo kirarangira, nuko ibipapuro ndarunda, ntegura uburyo tugiye kubijyana aho byagenewe. Imvura ibiraguye turabijyana. Imvura iguye mburi cyo nkora. Burya rero ibintu byose bifite gahunda y'Imana. None se harya gahunda kora ikira kapo. Harya ibipapuro ngiye kujyana ekaye umusazi yaririmo iki? Banda ayifashe nditegereza, mbisuzuguye ntabisomye, ndabireba ntabisomye, ariko mbangeze ku nteruro imwe zakaganyikoye ndasoma, mbandasomye nsanga ngiye kujugunya ubutunzi. Ikayi ndayireka kuyijugunya, nditonda ndayisoma.
nasomye amapaje menshi yo kayi, ariko amwe aragoye, ariko andi arimo ibyafasha ibitekerezo bya mwene muntu. Hari paje nagezeho rero, iyo paje nayihinduriye muri aka gakayi kanje naje rwo ntari umusazi. Iyo paje yariho amagambo yanditse, na amagambo asanzwe musanzwe mwumva, ariko uko yayatonde bifite icyo bivuga. Yaranditse ati, interuro ya mbere yayanditse mu buryo ni imvugo imwe ayandika gatatu. Yaranditse ngo iminsi, ashiraho hagarara, arongera iminsi, ashiraho ikibazo, arongera abyandika ubwa gatatu ati iminsi, ashiraho twa tuntu bita udutangara. Yanditse intero ijambo rimwe, ariko aryandika akoresheje ibirango by'imisomere, intero irahinduka, arandika ngo iminsi. Iminsi, iminsi, iminsi ni imitindi. Natangiye gusoma inyandiko ye. Iminsi ni imitindi, iminsi irashukana, iminsi ko ni ingwe, iminsi ntihaga. Ugaburira iminsi ntiyuzuza imbehe, ariko imbehe murayumva. Ugaburira iminsi ntiyuzuza imbehe, uhingira iminsi uwo ntaruhuka. Iminsi iteka inzovu mu rwabya, akabando k'iminsi ugace hakiri kare. Agateruwe n'iminsi ndikaremera, utazi iminsi arata urugo. Umwambi w'iminsi ntuhusha, iminsi icura idaciye amakara. Iminsi ikavuguta nta mivuba. Kuvuguta murabizi se? Iminsi ikavuguta nta mivuba. Abana bato ntibazabimenya. Nta usakarira iminsi, iminsi nyagira uwugamye, kandi unyagiwe n'iminsi ntashira imbeho. Uhunga iminsi ukayisanga imbere, uhunga iminsi cyane ukamara amaguru, iminsi ukayisanga iyo ugiye. Nuhunga iminsi ntukayirangira aho ugiye, izakwishakira. Iminsi ihengeza idahengamye, usenyewe n'iminsi ntasiga amatongo, usahuwe n'iminsi ntagira uwabaza, usangira n'iminsi arasahura. Iminsi ni kurwaza ntukiyahure, nawe uzayirwaze. Iminsi ni gusaba, uzayihe mu gacece. Agacece murakazi? Ninde uza agacece? Agacece ni agaki? Agasero ni agaki? Agasobone ni agaki? Agacece nibyo ni agasobane, kandi agasobane kavugwa mu ruhande rumwe, ni akantu baboha bakisa agasobane, kuko ni imigano basatura bagasobekeranya bakita agasobane, gusobekeranya. Agasero, agasero harimo gusya, twari n'udutebo duto tuboshe neza, batubohaga nk'ibiseke byanyu, ariko tuboshe mu migano. Noneho kakaba ko gusya basukamo ifu bakakita agasero. Basukamo ifu bamaze gusya, basyaga n'amabuye, nuko bagashira mu gasero. Agasobane barasobekeranije karuzura. Agatebo gashaje, ubwo rero na agatebo, ahandi bavuga udutebo bagiye baboha natwo. Uza agacece na agatebo gashaje, kacitse intango n'umusozo. Iminsi ntigusaba uzayihe muri ako gacece,
kuko niza kukwishyura ibyo wayihaye izagukubira kabiri. Utazi iminsi ntamenye igihagaritse abagabo. Nusanga abagabo bahagaze uzamenye ko iminsi yabahagaritse. Yavuze interuro iheruka aravuga ati iminsi nimpamagara sinzayitaba kuko abayitabye mbere ntiyabagaruye. Umva icyo Pawulo avuga nawe kandi si umusazi. Reka turebe icyo Pawulo yavuze kandi uriya ntabwo ari umusazi ahubwo yarafite Mwuka Wera. Ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Ubuhenebere, urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo, Pawulo yandikiye Timoteyo urwa kabiri igice cya 3. Ubuhenebere, ndashaka umwarimu uri hano. Nta mwarimu? Abarimu nta mwarimu dufite waje? Ubuhenebere mu busesenguzi bw'ikinyarwanda, ubuhenebere ni iki? Ubuhenebere mwamenya ni iki? Mwambwira mwarimu. Byasaba ko haza mwarimu w'iby'indimi se. Ubuhenebere ni iki? Ni inshinga. Hari ibyo nje nize kera ntacibuka uko byitwa. Ni ntera. Babyise ibinyazina. Ni gisandera. Ubuhenebere, guhenebera. Inshinga yitwa kugeza gute? Guhenebera. Impenebere, kubura ibere, kubura amabere, ni ukutagira ibere. Ubuhenebere, akamaro k'ibere ni ukonsa. N'abagabo bafite iki? Amabere. Ariko arya si amabere, si n'amahenebere, ntabwo nza yariyo. Ntabwo ndabona uko nyita, ariko buriya Adamu niko yararemwe nawe yarafite aya mabere nk'aya ngaya. Aya mabere niyo abyara ay'abagore. Aya ngaya, isoko y'amabere abagore bafite yo konsa abana akomoka kuri utu ngutu tw'abagabo, kuko nta mugore utanga ingingo. Abaganga simbizi niba ibyo mvuze ari byo, ariko iby'abaganga batwigishije, umugabo niwe utanga umuntu, niwe utanga ingingo z'abantu. Ntabwo iyo umugore abyaye abakobwa gusa nanga abahungu gusa, ntabwo ikibazo ari cy'umugore, ahubwo ni umugabo, kuko ari utanga ingingo za muntu. Rero icyo wenda ngigiyemo ntabwo ari kiri mu rwego rw'ibyo ngomba kuvuga, ariko nuko guhenebera ni ukubura icyo gikoresho gituma abantu babaho cyonsa abana. Ayo mabere arabuze, abantu bazaba impenebere, bisobanuye ngo bazaba ntacyo bamaze. Nta nama zibarimo, nta bwunganizi bubarimo. Hazabaho ubuhenebere, muzabona impenebere nyinshi mu nzira nyinshi. Izi mpenebere muzazisanga hirya no hino, haba mu nzego z'ubucuruzi, haba mu nzego z'ubuyobozi. Aba bantu muzabasangamo bahenebereye mu bitekerezo. Ujya kumubaza ikibazo kiri mu nshingano ze, akakuka umwuka mubi, ibibazo yahuye nabyo akabigusukaho. Twigeze kugira umuburugumestre kera, maze agira ibibazo, umugore waramuserereza, ari burugumestre wa komine, ayobora abagabo n'abagore, komine yose mu segiteri 12. Umugore aramukosora, amubuza amahoro, nari mbahagaze. Umuburugumestre abona abaturage babaye ni benshi, abakozi be bahagaze iwe mu rugo, abwira umukozi we ati terura ikibindi cy'inzoga aba bakozi babe banywa. Abakozi bari wawe kwa burugumestre bagombaga kunywa, baranezerwa. Murakoze bwana burugumestre, murakoze. Nari mpari, nge sinanywaga inzoga.
barazenguruka bagiye kunywa. Burugumesitiri aje mu tundi tuntu two hirya tw'abayobozi. Umugore we ava mu nzu asanga ikibindi kirateretse bari gutegura uko bagiye kunywa. Umugore abaza umukozi we ati kiriya kibindi cy'inzoga ninde giteretse hariya? Ati ni bwana burugumesitiri uvuze ngo tugiterekera abakinywe. Ati ndategetse terura subiza mu nzu. Abandi bangoreye ndaco bangoreye subiza mu nzu. Ikibindi aragiterura agisubiza mu nzu. Abari bagiye kunywa uhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi imperuka. Abari bagiye kunywa nuko baramwara. Ari iryo jambo nkunda kuvuga nti buri wese geraga itariki yo kumwara. Nta muntu uzava ku isi atamwaye. Buri wese geraga itariki yo kumwara. Niba itari yaza itariki yawe yitegurira imwe. Aramwara tumureba mu maso tukareba uko arabigenza. Yumvise araza asanze ntibari kunywa. None bigenze bite? Bati bagishubije mu nzu. Ninde bagishubije mu nzu? Bati ni madamu wawe. Ye asanga ntararwaniraho, asanga ntabwo biroroha. Umujinya arawujundika, ategeka abakozi kuri imodoka, abwira shoferi twara imodoka, atwara imodoka n'uburakari. Abageze kuri komine na bwa burakari, asanga abaturage benshi baramutegereje, atangira kubabaza n'uburakari. Wowe uragenzwa n'iki? Ati bwana burugumesitiri narinje ko atarasobanura. Kasho urashiyezwa n'iki? Nanje gukosoza irangamuntu atari yuzuza interuro jyana mu kasho. Akasho abanyuma babonye ni umuntu wese ni kasho bariruka baratumuka, ariko akasho karuzuye. Nuko uburakari baramuzengurutsa, aja kunywa handi inzoga, aja gusangira n'abandi bagabo n'abandi bacuruzi. Nuko aranywa, amaze gucururuka ibitekerezo bigarutse, agaruka kuri komine, asanga kasho iri furu iruzuye. Abaza brigadier ati aba bantu bafunzwe n'iki? Mwabafungiye iki? Brigadier ati no, ntabwo ari twebwe, nimwe nyakubaho, nimwe mwabafunze. Masore mbabaze, wowe wafungiwe iki? Bwana burugumesitiri naje kwandikisha umwana, unsanze hano umbaje icyanzanye ntarasobanura, unshira mu kasho. Undi ati njyewe naje guhinduza irangamuntu yanjye yarashaje, wamfunze. Yasanze yafunzemo n'umushumba w'inkazi. Abonye n'umushumba we ati wewe urakora icyaha? None si bwana burugumesitiri kare wowe wamfunze, naje kukubera ko yanka yarayibyaye, ntari nasobanura uramfunga. Giki cyitwa ubuhenebere. Ubuhenebere uzabusanga mu ngo, uzabusanga mu bigo by'amashuri, uzabusanga ku mipaka, ahantu hose usanga ikiremwa muntu. Ntabwo uzasanga ari bose, ariko uzasanga abahagarari, abambasaderi b'ubuhenebere uzabasanga mu mpande zose. No muri za korara ahangaha abahenebere barimo, n'ababwiriza impenebere zirimo. Hari abo ntavuze ndabaretse. Ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya. Umenye ko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda impiya, amafaranga, birarira muri byose, arabibone, arabashize ibisoni, batukana, batumvira ababyeyi babo, barinda shima, batarabera, badakunda nababo, batuzura. Hari abantu batifuza kuzura n'abandi. Iteka yaba adafite uwo bangana akumva asa n'ufite igihombo. Hari abantu biyenza mu nzira zose. Bene aba muzasanga muturanye. Mwebwe mwarabahunze hari mufite ibipangu, tugusanga mu gipangu byagorawe. Uzasanga abantu bashaka kwangana bari kwiyenza ku kantu kose, batuzura. Umuntu udashaka kuzura n'abandi iteka ukumva ni umuntu wiyenza. Utundu twose yaduhinduye ibibazo. Batuzura, babesherana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, abagambanyi,
ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana. Muze kubarondora namwe. Bafite ishusho yo kwera, bafite ishusho yo kwera, ariko bahakana imbaraga zo kwera. Ntibafite imbaraga zo kwera kuko bafite ishusho yo kwera, ariko ntibahakana imbaraga. Muri bo barahakana imbaraga zo kwera, z'uko kwera ntazirimo, ariko bafite imbaraga y'ubumana, y'ubutungane, bafite ishusho yo kuba abakristo, bafite ishusho yo kwera. Ariko Uwiteka guhire, Kristo Yesu akuzwe, katika jina la Yesu, mu izina rya Yesu. Uzabumva hose mu izina rya Yesu. Kristo Yesu akuzwe. Haleluya, bantu b'Imana. Iyo ni ishusho yo kwera, ariko imibereho yabo ntiyerekana kwera Imana ikeneye muri bo. Bibiliya irongeye ngo kuko muri abo hari indi timu, hari indi kipe, muri abo harimo abagabo bomboka mu mazu bakanyaga abagore batagira umutima, baremerewe n'ibyaha, batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi. Interuro ya 7 iravuga ngo bahora biga ariko ntabwo babasha kumenya ukuri. Abasimba vuze nzabavumba. Bahora bagenza bate? Bahora biga ariko ntibabasha kugira ubwo bamenya ukuri. Abangaba ndimubashakire hanze ya Bibiliya. Bahora biga ariko ntibabasha kumenya ukuri. Abo bazaduteza ibibazo, uzabisanga hirya no hino. Ingorane ziriho muri iki gihe, mu ngingo zose z'isi yacu uhasanga aba bantu. Ibyaha 19 bizayobora muri iyi si yacu, bikakaza, birarira, abibone, batukana, batumvira ababyeyi, intashima, batarabera. Mbese ubuzima bwabo bwose bwuzuwemo akaga bateje abandi. Iyo adateje ibibazo ngo abitere abandi, nawe ubwe ntiyihusha. Uwiteye ntiyihusha, nawe arabyitera. Muzarebe mu mpande zacu zose, aho dutuye, aho dukorera, aho tunyura, aho tugenda, uzasangamo aya mahwa ari ku isi yose. Abize n'abatarize, abakire n'abakene, aboroheje n'abakomeye, izi ngingo zose zirimo. Iyi minsi iteje akaga. Dore imvugo isobanura uko bizaba bimeze icyo gihe, umusaruro tuzavanamo. Isi yo mu minsi y'imperuka. Igitabo cyanditswe mu cya 985 cy'abasore, ishuri ryo ku Isabato, ku paje ya 32, ku nteruro yitwa kwiringira umusare. Ni bande bagendeye mu mazi? Abagiye mu mazi. Fara kwiringira iki? Umusare. Kwambuka amazi. Iyo ubwato bunini buri mu kaga katuma ndetse bushobora no kuzika cyangwa kurohama, ntabwo umusare mukuru, ubwato twagiyemo ni bwa bundi bwa nyirangashi cyangwa se twagiye mu bwa moteri, ariko uko byagenda kose umuraba wo mu mazi ntutinya ubwato ubwo ari bwo bwose. Ntabwo umusare mukuru aja kuri telefone nanga ngavuza induru ngo avuge ngo turashize, turapfuye, ngo ahabure abagenzi. Ahubwo kuko yamenye imiraba myinshi aratuza, kuko mu mazi nta usimuka, ni nko mu kirere. Impanuka yo mu mazi niyo mu kirere byose birasa. Mu ndege ntabwo wasimbuka. Indege igize, izi ndege ziri kunyura ahangaha
igiriye ibibazo iri hejuru, ibintu ni bibiri gusa. Kiba gifite amanota menshi, ikifite amanota menshi no gushiriramo bose. Ntabwo nkunze kumva inkomere zo mu ndege za indege yahiye wapi, ntabwo numva. Hari aho twigeze kugera indege aho kugira ngo isubire hasi baradutangariza bati rero mukenyere amapine, imashini yafungura yagize ibibazo, amapine ntarafunguka. Buri wese asenga Imana ye. Hari umudamu twari twicaranye numva hamagaye Bikira Mariya, ndavuga se isaha Bikira Mariya yashize mama, ubu naha data w'umwisha, naha nyiri ububasha bwose. Ikidege cyamaze gufata urugendo kiri gusubira ku isi, kugisubizaho biragorana. Cyari kimaze gutobora ibicu, kije hasi musi y'ibicu, ariko mu ijuru hari Imana. Tutarahangayika cyane, twumva ibintu biraturitse, bati muhumure kirafungutse, abantu bose ngo aho. Ntabwo rero batuvugirije induru ngo murapfuye murapfuye, baduhaye iryo tangazo gusa bati mukomeze kwizirika, nta kundi muzirike, nta kindi murindire icyo Imana irakora. Rero mu bigeragezo ntabwo abashinzwe guhumuriza abagenzi, ntabwo batera induru, ahubwo baratuza. Ariko kugira ngo n'abasare bagenzi bagire imitima ikomeye, kuko baba bari biringira umusare wabo mukuru wabigishije, bagerageza guhumuriza abagenzi bari mu bwato. Umunsi umwe twagiye mu bwato twambuka ikiyaga ca Burera, hari kuwa nyuma tugiye mu ivugabutumwa ahantu bitaga Imurongozi, n'ahantu habaga za nyabi nyinshi cy'utaro. Tugenda ariko wa nyuma turihuta, tugeze ku kirani harehare, dupasura mu mazi, hasigaye twiruke tugere ku itorero hakiri kare, dutangira n'isabato n'abizera. Umusare wari uhari tuhamusanze amaze komoka, ari gutunganya ubwato bwe ngo atahe, izuba ryari ikirengarenga. Tumugezeho tuti wiziri ku bwato, natwe twambutse, aratureba atoya ati uko ndi kureba ikiyaga, bo bagihoramo bazi imbereho yacu, uko ndi kureba ikiyaga kiri hafi kugira ingorane, imiraba igiye kuza mu tuti, imiraba yaza itaza, twe turabana b'Imana, twebwe dushira mu bwato tugende. Yambutsaga abantu ku mafaranga 50, tumuhase aravuga ati noneho murampa ijana. Tuti ngaya, atumva rero ibiraba ntimubimbaza. Twumvaga amazi nyine we yari ariko yareba akayamenya, ariko yari ari kuza ubona ari gukubita ku nkengero, ari ibintu byorohereye. Nuko ati rero ngo ni mwicaremo, turicara. Twamugaye amagambo akomeye, twebwe turi muri Yesu, nitunyura no mu mazi ntaco tuzaba. Ari igihe nyine ugira ngo ubukristo bwo kwidunda, ariko ibigeragezo bitari byaza. Amazi Petero yatondagiye ku mazi hejuru, tumuha ibihamya byinshi, tuba turamutsinze. Tuba twicaye mu bwato, ubwato araburekuye rero, ndika tubanze dusenge. Yari yitwa Alphonse, reka tubanze dusenge. Turasenga, Uwiteka Mana yacu, turabana bawe, tugiye mu murimo wawe kandi uradutumye, tunyuze muri aya mazi, mu izina ryawe turayambutse, imiraba yose ni yawe, mu izina rya Yesu turashoje. Umusare rero agira caratangira, ubwato burenga metero 20, ndebye inyuma nsanga wapi nta wasimbukirayo. Ubu twagiye nta kundi, ubu twagiye nta kindi, shwishwa hwa. Ariko uko yinjiramo imbere, nkabona imbere imiraba, noneho ikiyaga cyahindutse, kirimo udusozi dukurikiranye, kirimo imibande ishoreranye, birakubita munsi y'ubwato, amazi atangiye gusimbuka, arakubita mu mutwe w'ubwato, akaturenga hejuru, dutangiye kunyagirwa n'imvura,
iturutse hasi, umusare akatureba ati mwarebye, tuti bo twagiye muririmbe di. Bandi Imana bararirimba, mpagaze ku nkengero ya Yorodani, nubura amaso ndora igihugu cy'isezerano, turaririmba. Ariko uko imiraba ikubita, noneho indirimbo zitangira kugabanuka. Imiraba igabanya indirimbo, kumva watera igice, kumva hasigaye babiri, abandi amazi yabyakomeye. Kugeza igihe umusare adutangariza ati ibyo kugasha ntibigishobotse, ubwato burajya aho bushaka. Kabaye ubwo yageze ku rwego nta kigasha atya, ahubwo ari kugenda asatura imisozi yo mu mazi ngo nibura umutwe w'ubwato ubona aho ukubita. Amazi yuzuyemo imbere. Twahawe inshingano yo kudaha turasubiza, turi kudaha turasubiza hari, turi kudaha turasubiza hari. Ibintu biba birebire, isengesho rirashira. Hari igihe isengesho rishira, ya masengesho duteruraga interuro nziza, urazirambura urazirambika hari urazira, oya mu mutima hagasigara misengesho ngo mana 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 mana. Burya zirya nteruro ziterwa n'igihe murimo, ngo Uwiteka uruhanga ruzira inkombe uri no. Ibigeragezo byaje, uruhanga rw'Imana urarwibagirwa, ukibuka ubutabazi gusa. Ibyo kwihana ibyaha nta birimo, ibyo kuvuga ngo ibyaha byacu urabizi, oya mana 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 gusa. Mana mana ni wowe nyiri, mana mana. Waje kuvuga indi ntero yo kumva ugomba kugoka kuri mana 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 mana. Reka mbabwire, turazungabana, amazi arasimbuka hejuru, umusare arakubita arasatura, turadaha byo bishobotse. Ku musozo wa nyuma aho nabone ko Satani ari umugome, amafi ubwo yagiye arasimbuka, amwe ari mu bwato, imiraba yayazanyemo, udufi dutoya turukujaragatamo. Nagiye kubona mbona umusare mu gusatura igisozi kiri mu mazi, ndi havamo ifi, havamo inzoka ifite amabara, irikaraga hejuru, ntiyagwa mu kiyaga, igwa mu bwato. Nagiye kumva umudamu umwe wari wamaze umwanya ari gusenga cyane, numva aho guhamagara Imana kugira ngo Mana ahamagara mama, ati mama wenda madamu uri guhamagara mama, n'Imana byakomeye na mama zaraje. Bana abantu bari kuneneka amaguru, abantu bambaye inkweto, inzoka nayo iri kwikaraga muri amazi. Gushira murakenyere, muzana amakoti n'ibitambaro, ibyo bitenge mutwikire, dushiraho amakoti, shiraho ibitenge, ntajya urusimbuka, nusimbuka urarimbuka, dushiraho imibi turikira myenda. Maze kubwira ko mukandagire ku nkengero, uje gukandagira akagira buriya. Reka mbabwire, dukinisha ibigeragezo. Hari igihe ibigeragezo yo gushira mu rwego ugomba kwiringira Imana wanze ukunze. Reka mbabwire inshuti zanjye, turi mu bikino byoroheje, hazaza ibikomeye. Ubu turacari mu byoroshe, ibyana bya nyina biri inyuma. Nabwenda abantu birata ngo ni ibintu bikomeye, muri byavuzwe mu mperuka, ntimwitonde. Bya nyina biri inyuma, ibyana biraje, bya nyina bizaza, biracatunganya imbaraga zabyo. Umusare ati mwirwaneho, nabibabwiye kare, ati cyo ndarakora nukubata, iyo biraherera niyo turaherera twese. Turakira tujana. Nagiye kubona monacishetse mu nkengero z'umusozi, gikubita mu mabuye, kirahagarara aho batakigeneye. Umusare ati mushima Imana ko giseseye mu mabuye kiyaheramo. Imiraba irarangira, mbona abantu bagiye gusimbagurika ngo biruke. Turasimbuka tugeze ku ruhande, ndi oya mutuze, iyi nzoka tubanze tuyice. Ngo reka data we, reka mabwire, ubu Imana irashaka abantu yatoza kuyiringira. Uyu munsi
iratunyuza mu ruganda ngo tuzabashe kunyura mu bigeragezo, ngo iri kudutoza kuyiringira ngo izabashe kudukoresha mu gihe cy'ibigeragezo. Ubu hari igihe Imana izahamagara abagabo n'abagore yatoje neza, yanyujije mu bigeragezo byinshi ngo babashe guhumuriza abagenzi muri isi yacu. Hakenewe abagabo n'abagore bari inararibonye bagomba guhumuriza abantu bariho muri iki gihe. Aba ni abantu b'intore batojwe n'Imana. Ubu Imana irashaka abantu yatoza kuyiringira kugira ngo izabakoreshe mu gihe giteye ubwoba, ubwo isi izaba igeze mu kaga. Nuko rero niyo mpamvu dukwiye kuba maso, twiringira Imana, dushire mu myitozo yayo, tuzabashe guhumuriza iyi si igeze mu kaga. Ku isi izaba yifashe icyo gihe. Muraza kumbwira igisigaye, ngiye gusoma. Dore uko isi izaba yifashe muri icyo gihe, uku niko bizakurikirana. Bwa mbere, amafaranga azata agaciro kayo ku isi yose. Mugende muratera vi, icyo cyaraje nticyari cyaza. Muvuze ngo iki? Amafaranga ku isi azata agaciro, nicyo cya mbere. Kabiri, hazabaho inzara n'amapfa. Inzara n'amapfa bitandukana bite? Hazabaho inzara n'amapfa. Amapfa mu giti kimwe bwe hano i Kigali. Amapfa ashagera i Kigali. Mwebwe amapfa nto yabageraho, mufite amazi mu nzu zanyu. Amapfa rero ni inzara itewe n'izuba, niryo bita amapfa. Amapfa n'amatungo arapfa. Inka zibura amazi, ziri kuri ibyatsi byumye zigapfa. Imyaka yose iruma. Inzara, hazabaho inzara rusange, hamwe izuba ritera ibibazo, habeho amapfa. Ibyo kurya bizabura ku isi. Igikurikiyeho, abasirikare na za leta bazananirwa guhosha ibyaha byose by'ubugome no gusahura. Abasirikare na za leta ntako batazakora, bazagerageza. Ntako leta zitagira, ariko ibihugu byose ubisanga amaya mabandi, ibisambo, abamarine, abarara mu makanivo, abarara musi imihanda, abagiye mu mashyamba, abibera mu bishanga, baraho gusa. Leta zizagerageza ariko ntago zizabashobora. Ibyihebe bizakomeza kubaho, hazaba ibyigomeke. Amahanga azashaka kurwanisha intwaro za kirimbuzi. Ubu buri gihugu cyose kirwihimanira kugira intwaro ya kirimbuzi. Ngo undase ngurase, untere ngutere. Izi ntwaro za kirimbuzi zizamara imitungo y'isi, habeho ubukene. Indwara zidasanzwe zizaduka zica abahantu ibihumbi byinshi. Indwara zidasanzwe. Mwambi ingero z'indwara zidasanzwe twabonye muri iyi myaka turimo. Inge ko hanyuma Mabraga, nyogokuru yapfuye atazi Mabraga. Mabraga mwe yagiye muzi kivuga. Oya njewe muganga, Mabraga yatashe muzi kivuga. Mabraga hazaza indwara zidasanzwe zice abantu ibihumbi byinshi. Ibishitsi biziyungikanya. Ngeze ku nteruro ikomeye, maze abayobozi b'amadini bazemeza isi yose ko ako kaga katewe n'abantu bake bakomeza isabato. Icyo murakirindira icyo giye kurikiraho, maze bigatuma Imana irakarira iyi si yacu
ikayiteza ingorane zimeze zityo. Ikibazo kiri hepfo aha, mbese icyo gihe nikigera uzabyifatamo ute? Muri gereza baje kugabura ibyo kurya, baje kugabura, hari ukuntu ibyo kurya byabaga bikeya. Ibyo kurya muri gereza hari igihe bigura bikaba bikeya, nuko rero inzara ikaza, maze ugabura yaje akazengurutsamo muri miveratya, yaje kukudahira n'agakombe, weho yakurebye mu maso agakombe agasa n'ugashinze, kakajamo amarongorwa n'ibishimbo. Hari igihe nabaze ibishimbo byagiyemo ari 7. Nabaze ibishimbo ni 7, 1 2 3 4 5 6 7. Yewe sawa. Undi rero yamureba amaso yasanga baraziranya, ukundi barahuza utuntu n'utundi, akubika akadaha kuzuza agasuka hari. Inzara ibiraremereye. Ba bantu b'Imana hari aho byarangiraga batari bahagera, nuko ukabona umuntu w'Imana ahubwo umurongo ugeze nk'iriya, akaza kizengagiza, yagaruka ari kwizengagiza, umwe agakandira undi akamutereka imbere yawe. Kigerageza kumva kiraje, imbere yanje bashizeho undi, imbere yanje bashizeho undi. Umwe nigeze kumbaza ikibazo, kare tuvuganaga iby'ijuru, kuhagarariye n'idini ahangaha, ni iki cyatumye? Nari nafunzwe no kwizera, nibyo kwizera, nta kindi cyane ari mfite, ni imyizerere. Ko hari imyizerere yadushize mu magereza. Unje nakandagiye muri gereza inshuro 6 kubera kwizera. Nta cyaha mfite, cyakora inshuro imwe nari nashubije ibyibano. Uwo nashubije ibyibano arambeshe, aravuga ngo ubwo ngo najanye butike yose. Ni ibintu nzababwira uko byagenze, aragira amatsiko y'ibindi. Gusubiza ibyibano gusa, imbazo twahemukiye tugafungwa, kubwiriza ubutumwa tugafungwa, ibintu byinshi byagomba gufunga abakristo nk'uko ba Paulo bafungwaga kiriya gihe, natwe niko byagenze. Haba ikigeragezo cy'imirire, abari abantu b'Imana twaririmanaga tugatangana ubuhamya, inzara iteye bagatangira gutirisha, akarenga abantu bose akaja guhagarara imbere. Ndabazazira ko mutangiye gusindirwa ahangaha, twarafunzwe n'ibyo kwizera, mwiriwe murafungirwa iki? Iyo mwibera iwanyu twatanze ubuhamya turafungwa, none imirire iradutsinze. Ubuhamya dutanga imbere y'abisi bafungiwe aba banyabyaha, ntabwo turi kwerekana ubutungane. Mwareka Imana ikazatanga igisubizo, nanga inzara ikabica mukazasinzira mu bugingo, aho kuzapfa mwibye ni kuja gutirisha muri gereza. Abakera baravuze ngo utaranigwa agaramye ngagira ijuru ngo riri hafi. Reka mbabwire, kera data yarambwiraga ati mwana wanje nti aturamenya ntugakubitira umugore wawe umugabo utari warariwe. Ijo jambo muri kuryumva? Ntuzakubitira umugore wawe umugabo utari warariwe. Byari bisobanuye iki? Yarambwiraga ati rero umugabo utari warariwe ngo urebe uko baragufata, ntuzakubita umugore wawe ngo yamufashe nabi utarari warariwe ngo urebe uko nawe bazagufata. Icyo ndi kubabwira ni iki? Ubu Kristo butari bwagushira mu kigeragezo, ntukabwiringire. Ukiringira ubu Kristo butari bwagushira mu kibazo. Ubu Kristo butari bwagutereka muri position yo kwihangana, ngo uhagarare ushikamye wihangane, kuko hahirwa uwihangana. Iri somo nzarigarukaho. Hahirwa uwihangana ibigenza bite. Mbese icyo gihe nikigera uzabyifatamo ute? Dore umuti rero tugomba kunywa, ari wo ngiye gusorezaho. Muri izi ngorane n'ibibazo n'ibigeragezo byose, Yesaya atanga umuti. Muri Yesaya yatanze umuti ukomeye cyane, niwo muti tugomba kunywa twese. Yesaya 26
umurongo wa gatatu, Yesaya 26 umurongo wa gatatu, aya magambo muyagire urufatiro rw'imitima yanyu. Mbese muri ako kaga n'ibigeragezo tuzarindwa n'iki? Dore umuti Yesaya Imana yamuhaye ngo abizera bose bazawunywe. Yesaya 26 umurongo wa gatatu, mushatse mwabivuga mu mutwe. Ugushikamishije wowe umutima uzamurinda abe amahoro masa kuko akwiringiye. Mu bigeragezo no muri iyi minsi ya nyuma nta kindi kizarinda abana b'Imana. Ugushikamisha umutima ku Mana, ugushikamishije umutima uzamurinda abe amahoro masa. Yesaya 41 hahandi yavuga ngo ntutinye, ni ku murongo wa 10, ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe, nzaje ngukomeza, ni koko nzaje ngukomeza, nzakuramiza n'ukuboko kw'iburyo. Imana iduha amasezerano nubwo isi irimo ibigeragezo. Ugushikamishije umutima uzamurinda abe amahoro masa kuko akwiringiye. Kandi ntutinye, ndi Imana yawe, nzabana nawe, nzagukomeza. Nguyu umuti Imana ishaka ko tunywa. Twe gusaba umuti abana b'abantu kuturinda ibigeragezo, we gusaba umugore wawe amahoro, we gusaba abana amahoro, ntugire ubundi usaba amahoro. Amahoro uyasabe soko y'amahoro, niyo Mana itanga amahoro mazima. Imana muri mugoroba iduhe imbaraga ituma tuyishikamisha imitima yacu kubwa Yesu umukiza wacu. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14.